Muraho neza? Muraho. Umeze neza? Ntari bituraho. Muri gukomeza urugendo? Ubwo turi kugenda nyine. Ntari bitwa tugendana nta kibazo. Mwumvise ibitangaza Uwiteka asigaye akora? None se ako gatangaza k'Imana kameze gute? Gusa ntabwo ubizi. Ese ko wambaye kano kantu? Nyine ndakambaye ku bw'Imana Uri yakambaye. guhumeka? Cyane, ndahumeka. Ibyo ngibyo rero byerekana ko Yesu imbaraga ziri gukora. Imbaraga ubwo ziba ziri gukora. Ziri gukora cyane cyane, ahubwo ndizera ko ikibwiriza kiri kubafata. Oya, nanjye ubwo nanjye nkunda agakiza. Kwigwa ndiba muri Bibiliya n'iby'ubwenge. Nkunda agakiza. Hari ibindi nawe wakirebera bro. Nturi kubibona se? Ndi Itangaza Imana yagiye ikora impande n'impande, namwe yabibakorera. Rero niyo mpamvu muri Bibiliya haravuga ngo ugomba gutura ariko udatuye Gutura. umutima, imitima ntabwo yemewe. Imitima ntabwo yemewe. Kereka se umutima wawe umaze ese umutima wakugurira byeri? None se pasiteri unywa byeri? Nyine Eh. hari uburyo mba bivuze, urumva uciye mu marembo. Yesu ahubwo Aba Yesu ahimbazwa ahubwo. Nk'uko mbega urumva ni nk'uko umutima utakugurira iki agafu k'igikoma. Ahubwo Naho ubundi ewana murabona ko nababwiriza icyo cyaje. Ni cyaje ubwo turabibona. Cyaje none se ubu nta kintu muri bumufashe? Ikiheze. Kugira ngo umuhaye ikiri ku ikindiho cyose. Mwaye ikindiho cyose. Okay, kambereke nta mafaranga mufite? Ntayo. Ntayo? Ntayo. Sibye telefone yonyine. Ese ubundi uhiye ubusa? Ntabwo waruhira ubusa, ariko se none uri kugira ngo tuguhe iki? Mumpe iki? Okay, biroroshye, ndanteka kano kantu ndahafashije kugira ngo biribuze kuvuga mwana udukweto nawe zana nkwereke, ngiye kubasengera bya gira. Okay, n'agakote. Dukote se? Se ako kantu nakora gasigaranye, zana nkwereke. Gira vuba, gira vuba. None se? Ejya nta mafaranga mufite yo gutura? Ntayo du. Ikintu mfite ni phone yonyine. Muzane nta telefone, ushyira hano. Ahangaha. Mfite n'agapfukamunwa. Mushyire hano. Ariko nizere yuko ugiye kutubwiriza neza. Oya, mwe mugire, ndabakorera imiti myiza. Ntari. Hajya mwabuze ibyo gutura? Mubwiye ngo mwabuze aho gutura? Ni amafaranga yo twayabuze. Nta n'ijana mufite imbere n'inyuma? Ntaryo, ni uko kw'Imana. Yanatakaje umwuka mwinshi. Sawa sawa, murakoze. None se Birabaye. urayijyanye se? Oya, muratuye mani. N'inkweto se? Se mwana, n'inkweto n'inuza n'agapfukamunwa mwana. Twambaye iki? Na telefone yanjye mwana kirayijyanye mwana. N'umupira mwana. Se mwana, ibintu byacu kirabijyanye mwana. Mwese sura ahabijyanye da. Mwana, reka tugifate tugice mwana. Tugende. Ewa, ibi birabaye tu. Ndetse mba nateguye. Njye mba nateguye bya cyari tubu. Ewa, njyewe nta kuntu ngiye nakorera ubusa hasi. Wowe ungezeho ryari? Umva abandi nagaruka bateka imitwe yayobye. Akareka n'ubundi njye nta nubwo nari ndi kunyura hano kanikomeza hano gutya. Yeheze. None se Nagaruka bateka imitwe. Urumva? Abandi nimba barakwigishije gutya. Urumva? Umva dore. Nagaruka.